nishimiye kubana n'iri teraniro ry'uyu munsi. Nishimiye cyane kubana na buri umwe kuri uyu murongo, kandi mbahaye ikaze mu mwanya tugiye kuganira ijambo ry'Imana, kuko umuyobozi wa gahunda yabivuze. Tuza kwiga ku gitabo cya Nehemiya. Ubushize twacizeho, ariko turakomeza ikindi gice n'ejo tuzagisoza. Mbere y'uko tugira icyo tuvuga ku magambo Mwuka Wera yashize mu mutima wanjye, ndabanza mbe na Mama Nadeje indirimbo numvise iri mu mutima wanjye ya Korali Hoziyana ivuga ngo umuhamagaro wanjye, la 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 awe nawe me. Niba yaba ntabwo namwandikiye, ntabwo sinzi uburyo byanciyeho, sinamwandikira ngo muteguze mbere y'igihe. Niba akirimo, urahari Mama Nade? Ntawe uhari? Ndahari. Numvaga ko wari kuririmba iyo ndirimbo, umuhamagaro wawe Yesu narabemeye, ibitero bibiri, hanyuma ngasoma ijambo ry'Imana. Amen. Muhamagaro wawe nawemeye, wa munsi nihani byaha byanjye, wantoreye kubi cyitegererezo no kwagura ubwami bwawe urugaga rwaba gukoreye bose, rufatanya n'ibyaremwe byose. Turaniha tuti Mwami Yesu uzaze, udukure mu isi y'intambara. Tamaraniraho tutanguranirwa, unsindira igihe iteka. Nzava mu ruganda ngende mu izahabu, hanyuma nzambikwe ikamba ryanjye. Namaraniraho tutanguranirwa, unsindira igihe iteka. Nzava mu ruganda meze nk'izahabu, hanyuma nzambikwe ikamba ryanjye. Naragukoreye kuva ndi umusore, none nshagashije imyaka yanjye. Ndakomeza nguha nye ntacyo nikenga, nubwo nyura mu nzira iruhije. Ubwo uzahamagara abakunzi bawe, naho nabandyamye mu gitaka, niko nzakanguka ubutazongera kujarajarira muri amaraniraho tanguranirwa, unsindira igihe cy'iteka. Bava mu ruganda meze nk'izahabu, hanyuma nzambikwe ikamba ryanjye. Tamara
itangura nyingiri igihe cy'iteka amuruganda meze nk'izahabu nyuma zambikwa ikamba ryawe. Amen, amen, amen. Haleluya. Urakoze cyane. Imana iguhe umugisha Amanadeshi. Amen. Iyo ni indirimbo ya korali Hoziyana. Abantu bayizi ni korali ya ADEPR ba mu Gacinjiro hariya Nyarugenge. Ivuga ngo umuhamagaro wawe mwami Yesu narawemeye ubwo nihanaga ibyaha. Yego. Bikongera kandi kavuga ngo ndagukorera ndizera ko nzava muri iyi si nzaba meze nk'izahabu ikuwe mu ruganda. Haleluya. Kugira ngo mbashe gusingira ngo igihe cy'iteka. Dufite ibihe bitandukanye ariko ibihe byo mu isi biragoye kandi bigenda bigira igihe birangirira, ariko igihe turimo tuganamo ni igihe cy'iteka. Yego. Icyo nicyo duharanira, nicyo tumaranira, nicyo cyatumye tunabyuka. Turashaka kugisingira. Turiga kugira ngo dusingire igihe cy'iteka, turaririmba kugira ngo dusingire igihe cy'iteka, dukora imirimo. Tageti yacu ni ugusingira igihe cy'iteka. Amen. Yavuze kandi ngo nubwo nzaba ndyamye mu gitaka ngo nzi ko nzakanguka, ngo kandi ntabwo nzongera kujarajarira muri iyi si. Amen. Ndashimira Imana ko mwongeye kuduha uyu mwanya. Ndaza gusoma ijambo ry'Imana hano mu gitabo cya Nehemiya igice cya 8 umurongo wa 13. Niyo magambo tugiye gusoma. Turongera tuje gusoma kandi ubutumwa bwiza bwa Yohana. Reka dusome mu izina rya Yesu kandi Imana iradushoboza tuze gukoresha umwanya muto tuvuge wenda iby'ingenzi bindi tuzakomeza ejo. Ku munsi wa kabiri hateranira abatware b'amazu y'abasekuruza b'abantu bose n'abatambyi n'abalewi. Bateranira kuri Ezira umwanditsi. Yego. Bategera amatwi kumva amagambo y'amategeko. Amen. Babona ibyanditswe mu mategeko uko Uwiteka yabitegekesheje Mose, yuko Abisirayeli bazajya barara mu ngando mu birori byo mu kwezi kwa 7. Yego. Kandi yuko bararika bakamamaza mu midugudu yabo yose ni Yerusalemu bati musohoke mujye ku musozi muzane amashami y'imyelayo, ay'imizenze n'ay'imihadasi n'ay'imikindo n'ay'ibiti by'amashami atsikanye. Yego. Muce ingando nk'uko byanditswe. Nuko abantu barasohoka bazana amashami bicira ingando, umuntu wese ayica hejuru y'inzu ye, no mu bikari byabo no mu bikari by'inzu y'Imana, no ku karubanda kw'irembo ry'amazi, no ku karubanda hagati kw'irembo rya Efurayimu. Yego. Iteraniro ryose ry'abari bahagurutse bava mu bunyage baca ingando baziraramo, ariko uhereye mu gihe cya Yosuwa mwene Nuni kageza kuri uwo munsi ntabwo Abisirayeli bagenzaga batyo. Ubwo haba umunezero mwinshi cyane, kandi Ezra yahereye ku munsi wa mbere w'ibirori ageza ku munsi wa nyuma asoma igitabo cy'amategeko y'Imana.
uko bukeye bagira ibirori by'iminsi 7. Wow. Ku munsi wa 8 habaho guterana kwera uko itegeko ryari riri. Amen. Asante. Amen. Yosuwa igitabo cya Yohana, ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana igice cya 7 umurongo wa 37. Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana igice cya 7 umurongo wa 37. Nuko umunsi uheruka w'iyo minsi mikuru ari wo munsi uruta iyindi, Yesu arahagarara avuga cyane ati, umuntu nagira inyota aza aho ndi anywe, Yego. unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye nk'uko byanditswe bivuga. Yego. Ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera uwo abamwizera bendaga guhabwa, ariko ubwo mwuka yari ataraza kuko Yesu yari atarahabwa ubwiza bwe. Amen. Bamwe muri rubanda bumvise ayo magambo baravuga bati, ni ukuri uyu niwe wa muhanuzi. Abandi bati, uyu niwe Kristo. Yego. Ariko abandi bati, mbese Kristo aturuka i Galilaya? Byanditswe n'ibivuga ngo Kristo azakomoka mu rubyaro rwa Dawidi, aturuka i Betelehemu, ikirero Dawidi yarimo. Nuko abantu baramupfa, bamwe muri bo bashaka kumufata, ariko ntihagira n'umukoza urutoki. Yego. Nuko ba basirikare basubira ku batambyi bakuru n'abafarisayo, nabo barabaza bati, mubujijwe n'iki kumuzana? Yego. Abasirikare baramusubiza bati, yemwe ntabwo higeze kuba umuntu uvuga nkawe. Amen. Hallelujah. Uyu munsi ndakoresha umwanya muto kuko n'ejo tufite undi mwanya. Hanyuma iyo umuntu atangira avuga gutyo ko akoresha umwanya muto, aba aburana n'umutima we ko n'ubundi asanzwe akoresha igihe kirekire. Yego. Amen. Nta kibazo. Noneho mu gitondo harakeye, ndagira ngo nze kuvuga noneho umwanya mutoya ibintu bikeya ku bijyanye n'iki gice cya 2. Igitabo cya Nehemiya ni igitabo kibamwo ibice 4, amaparti 4. Yego. Kugira ngo tubashe kumva iyi parti ya 2 ariyo tugiye kuganira, ndagira ngo nsubire kandi nk'umwarimu nka revision ntoya nuja kubisoma noneho wumve umurongo mugari w'igitabo. Yego. Kuva ku gice cya mbere, chapitre ya mbere kuza kuri chapitre ya 7, hajya havuga urugendo rwa mbere rwa Nehemiya aje gusura Yerusalemu, kubaka inkike no gusana amarembo, ndetse akavuga n'uburyo yagiye arwana n'abanzi aribo opposition yari mu bice 2, abanzi bo hanze n'abanzi bo b'imbere. Urya abanzi, umuntu wese agira abanzi bo hanze akagira n'abanzi b'imbere mu gihugu. Nehemiya yari afite abo banzi bo hanze akagira n'abanzi b'imbere mu gihugu, kandi bamwe barimwo bene wabo. Yego. Ku gice cya mbere kugeza ku gice cya 7 hajya havuga ayo magambo. Nehemiya kuza no gusura Yerusalemu, kubaka inkike, gusana amarembo no guhangana n'abanzi b'imbere n'ab'inyuma.
igice cya kabiri aricyo tugiye kwigaho gato ni igice kuva kuri shapitire ya 8 kugeza kuri shapitire ya 10. Iyo ni deuxième partie y'igitabo cya Nehemiya. Yego. Iyi deuxième partie cyangwa se iki gice cya kabiri shapitire 8 kugeza kuri shapitire ya 10 igivuga amavugurura iyo mu buryo bwo mu mwuka ndetse n'imibanire y'abantu. Nehemiya abishyira ku murongo. Habaho ni igice cy'ububyutse, kandi ububyutse bwabanjirijwe n'amavugurura y'idini cyangwa se amavugurura spirituel n'amavugurura social. Iyi parti ya kabiri rero ni ikivuga ari nayo tugiye kuganira hejuru y'amavugurura ya kiroho. Yego. Kiroho igivugururwa, imibanire hagati y'abantu nayo ikavugururwa. Nehemiya nicyo yakoze nyuma yo kubaka ingike no gusana amarembo no kurwana n'abazi. Yahise ajya mu gice cya kabiri cyo gukora amavugurura, azana ububyutse mu Bisiraheli ndetse anababanisha neza. Igice cya gatatu tuzavuga ku munsi w'ejo dufatanije n'igice cya 4. Yego. Ni ukuva kuri shapitire ya 11 kugeza kuri shapitire ya 13. Iki gice Nehemiya yanditse urutonde rw'abantu bakoze umurimo w'Imana. Yandika amazina yabo ahagaragara kuri bose babireba ku nkuta, kandi agenda yandika umuntu n'umurimo yakoze. Yego. Kugira ngo igihe cyo gushimirwa nikigera umuntu azibone kuri liste y'imirimo yakoze. Amen. Ibi nabyo bikaba bitugaragariza ko burya hari igitabo kizabumburwa mu ijuru. Amazina yacu yose y'abantu bataramye muri iyi nibature na ya mirimo yose dukora. Amen. Azandikwa. Yego. Arimo arandikwa, azasomwa. Kwandika arimo yaranditswe kandi akomeje kwandikwa, ariko kandi hari igihe amazina yacu azasomwa maze tuze guhabwa ingororano z'imirimo myiza twakoze. Amen. Ariho ahandi Dr. Sebatukura yatubwiye ngo umuntu wese akoreshe umwanya we mu gihe cyiwe, kandi umuntu wese akoresha impano Imana yamuhaye. Amen. Aravuga ngo nubona ikintu kirimo gikehana, burya ni wewe kiba gitegereje gikore. Yego. Mu gihe cyawe. Iki gice cya gatatu ariyo chapitre 11 na chapitre 13, iyi troisième partie ivuga urutonde rw'abantu bakoze imirimo n'imirimo bakoze. Kumbe burya imirimo yacu irandikwa, kandi hari umunsi amazina yacu azasomwa. Icyampa ngo nawe nanjye amazina yacu azaboneke uriya munsi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Igice cya 4 ariyo quatrième partie. Igitabo cya Nehemiya quatrième partie yo igira amaverse gusa. Ni ukuva ku gice, ni igice cya 13 umurongo wa 4 kuza ku murongo wa 31. Iyo nayo ni partie ukwayo. Nehemiya yari yarasezeranije umwami ko agiye kubaka inkike n'amarembo. Hanyuma umwami amusaba ko nabisoza azagaruka. Nehemiya yubaha isezerano yagiranye n'umwami nyuma yo gukora iyi mirimo yose no kwandika amazina y'abantu.
asubirayo hanyuma arongera kandi aragaruka. Iki gice rero cya nyuma kuva kuri verse ya 4 kugeza kuri verse ya 31 hajya havuga uburyo Nehemiya yasubiyeyo kuko yari yarabyemeye, akavuga uburyo kandi Nehemiya yongeye kugaruka. Aya maverse gusa yonyine yatwaye imyaka 12. Mbese Nehemiya nyuma yo gukora umurimo yasubiyeyo kongera kugaruka byatwaye imyaka 12. Amen. Ngiyi inshamake y'igitabo cya Nehemiya. Noneho ibindi ni ibikubiye muri buri parti. Ubushize ntekereza ko twavuze parti ya mbere gusa ni nkike no kubaka amarembo, ariko twatinze cyane ku irembo ry'isoko, kuko iri rembo ry'isoko twarivuzeho ibintu bigera muri 7. Sinibuka wenda ushobora gutwara umwanya, ariko twabivuzeho ibintu 7. Icya mbere twavuze ko ku irembo ry'isoko hariho ikidendezi cy'Isilowamu, kandi iki kidendezi cy'Isilowamu muracibuka ko aricyo yampumyi yakiriye yagiye koga igakira. Ari naho abatambyi bavomaga amazi ku munsi mukuru w'ingando tugiye kuganira nonaha. Hanyuma twongeye kuvuga kandi ku irembo ry'isoko ari irembo ry'agakiza. Isilowamu niho dukirira. Tuvuga ikintu cya kabiri cyari ku irembo ry'isoko ko ari umurima wa Dawidi weraga imbuto nyinshi. Bisaba ko ku irembo ry'isoko tugomba kwera imbuto kandi imbuto zacu zikagumaho. Yego. Nyuma tuvuga ko ku irembo ry'isoko hariho inzu y'umwami Dawidi. Aha ni mu nzu y'Imana, aha ni mu rusengero rwera. Kandi tuvuga ko ku irembo ry'isoko hariho inzuririro zajyaga mu nzu ya Dawidi. Tuvuga ko izi nzuririro zari zifite amayesikariye 8. Amayesikariye 8 twayasanze hariya mu rwandiko rwa 2 rwa Petero igice cya 1 umurongo wa 5 kugeza ku wa 7. Mbese ibyo nzuriro ni umusaraba ufite amayesikariye 8. Twavuze ko esikariye ya mbere ari kwizera ngo tukongere ingeso nziza tuzongereho kumenya abari muri uwo musaraba, kumenya tuwongereho kwirinda, no kwirinda tukongeraho kwihangana tukakongeraho kubaha Imana tukakongeraho gukunda bene data, na bene data tukabyongeraho urukundo. Bibiliya iravuga ngo ibyo ngo bizatuma mutaba ingumba z'amatwi ndetse no kuba abanyabute umurimo w'Imana. Twavuze ko ku irembo ry'isoko hariho inzu y'intwaro. Iriya nzu y'intwaro twavuze ni ya yindi ni za ntwaro dusanga mu Baefeso igice cya 6 umurongo wa 10 kugeza ku wa 14. Kandi tuvuga ko mukristo n'abyiringiro bageze kwa nyumba nziza bahasanze mu intwaro, bazerekwa n'abari abakobwa 4 nyirarukundo, mwubahamana, mwigengesero na mwirinzi. Tuvuga kandi ku irembo ry'isoko ko hariho urutonde rw'intwari zose zo kwizera ziriya dusanga mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 11. Hariho intwari zose zo kwizera. Ndashimira Imana ku irembo ry'isoko hari intwari zo kwizera. Icyama njyewe nawe tukakomeza kuba muri izo ntwari. Ikindi twaje kuvuga ko ku irembo ry'isoko hari imva ya Dawidi. Ibituro bya Dawidi ni abatubanjirije. Hariya mu Baheburayo aravuga ngo mwubahe ababayoboraga kera, mwigane kwizera kwabo. Hanyuma kuri iryo rembo ry'isoko twabashe kuganira, si iryo ryonyine. Twavuze ko hari amarembo 12, kandi buri rembo mu by'ukuri twagiye turivugaho gake.
twavuze irembo ry'intama ariho irembo ry'abakijijwe. Muzi ko iteka ryose duhora tuvuga ngo turi intama. Yego. Tuvuga kandi ko hariho n'irembo ry'amafi. Ni umurimo mwiza duhagurukana twese tukajya gushaka abantu batarakizwa. Tuvuga kandi ko hariho n'irembo rya kera. Irembo rya kera ni ugushaka ibihe byiza by'ububyutse, kubaririza inzira za kera kugira ngo kandi tuzigenderemo. Amen. Twongeye kuvuga irembo ry'igikombe. Irembo ry'igikombe ni irembo ryo guca bugufi. Ibihe byiza, umukristo mwiza n'umuntu wubatse urugo rwe neza, ni umuntu urangwa no guca bugufi, kuko wicishe bugufi azashyirwa hejuru. Amen. Imana yanashimye kandi ko ihema ry'ibonaniro risakarwa n'uruhu rwa tahashi, ariko guca bugufi. Umuntu umeze gutyo ntazigera avirwa n'ibihe, Yego. kubera ko afite attitude yo guca bugufi. Amen. Twavuze kandi ko habagaho n'irembo ryo kunyuzamo imyanda, n'irembo ryo kwihana. Ni byiza kugira uwo mutima wo kwihana buri gihe cyose, no kwikuraho umwanda. Ibyo ni byo bituma durushaho gusabana n'Imana, tugasabana n'abandi. Yego. Tuvuga kandi ko hari irembo ry'amazi ritandukanye n'irembo ry'isoko. Irembo ry'isoko ni ry'agakiza, naho irembo ry'amazi ni irembo ry'umwuka wera. Aha ni y'amazi Ezekiyeli yahishuriwe yageze mu bugombambari, igaza gusoza ubaye umugezi munini utabasha kwambuka ngeretse mu ndi z'ukoga. Kandi ibi byavugaga ko iyo umuntu ari mu mwuka wera uramuyobora, hanyuma agahabwa izina rikomeye akitwa umwana w'Imana, kuko Pawulo yandikiye ab'Iroma aravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Hallelujah. Tuvuga kandi ko hari irembo ry'amafarashi. Irembo ry'amafarashi ni irembo ry'intambara. Ntabwo muri ubu buzima no muri uru rugendo, haleluya na amina, ahubwo tuzahora no mu ntambara, ariko tuzitwaramo dute? Yego. Tuvuga kandi irembo ry'uburasirazuba ko ari irembo ryo gukiranuka. Niho umwanditsi Maraki yavuze ngo izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo. Yego. Tuvuga kandi irembo rya Amifukadi. Ryari irembo ryahariya mu nkokora cyangwa se mu nguni. Niho iryo rembo ryabaga rya Amifukadi hariya mu nguni, hariya ku ibuye rikomeza imfuruka. Murabizi ko ibuye rikomeza imfuruka ni Kristo umwana w'Imana. Amen. Abahanga bazi kubaka hariya mu nguni, ibuye riza rifata inkuta ebyiri. Ntabwo ari ibuye ryose rijya ryubaka hariya. Ni Yesu Kristo wari umuhuza wacu n'Imana. Kandi hariya umuntu uzi kubaka neza inzu ni hariya mu nguni ubuhanga bwiwe bugaragarira. Yego. Yesu akavuga hariya mu gitabo cy'imigani ngo icyo gihe nari umukozi w'umuhanga. Twongera kandi kuvuga irembo ry'abakumirizi. Imana nidufasha tuzarevuga ku munsi w'ejo n'irembo ry'abanyamasengesho. Yego. Aba bakumirizi igihe cya Nehemiya bari abakumirizi 172. Ariko igihe cya Dawidi abakumirizi bava mu nzu ya Lewi bakuriwe na Finehasi bari abakumirizi 212. Aho tuzabasanga mu gitabo cy'ingoma. Ni ukubera iki Dawidi yari afite 212, kwa Nehemiya hari 172. Ubwo rero abo ni abakumirizi n'abanyamasengesho. Kandi Bibiliya ikavuga ngo bahoraga bari maso, barangwaga n'ibintu bitanu. Igihe cy'abakumirizi nikigera tuzabivuga ibyabarangaga. Yego. Iki gitabo cya Nehemiya nuko nguko nibyo bice bikigize. Kandi icyo gice cya kabiri ni igice cy'ububyutse, aricyo tugiye kuvugaho buke gusa.
hanyuma ejo tukazakomeza. Hariho ibintu 11 byaranze Nehemiya. Nehemiya yari ufite umuntu ufite imiterere hafi 11 nabwo nanyuramwo vuba nihuse. Yego. Imiterere ya mbere yari umugabo uzi guca bugufi. Ndakwifuriza nawe kugira ngo uzabishobore neza kubaka no kubaka ubukristo bwawe nuko uzarangwa no guca bugufi. Amen. Icya kabiri Bibiliya ikavuga ngo yari umuntu w'amaramaje. Nehemiya Imana yahise amaramaza kujya kubaka no gusana atitaye ku majwi yongorera n'abanzi bamuhagurukiye. Kandi kuko kumaramaza ahishurirwa ibintu bikomeye, akamenya uwo bafatanya akamenya n'uwo badafatanya. Yego. Kuko hari umunsi Shimeya yaje aramubwira, hariya muzabisanga ku gice ngira ngo cya 5, aho bamutumyeho batabazi bakubanye benshi. Ni Nehemiya, turakwingize ngo ngwino uze mu nzu y'Uwiteka, uhungire mu nzu y'Uwiteka, ahari wenda aho ngaho wahakirira. Mu by'ukuri bari bamubwiye ahantu heza ho guhungira, ariko amenya ko ibyo bamubwira ari ukumushuka. Yego. Yari azi gutandukanya neza ijwi ry'Imana n'ijwi ritari ry'Imana. Yari azi gutandukanya abishushanya n'abatishushanya. Urumva ni umuntu wari waramaramaje. Ikindi indi miterere ya Nehemiya, yari umuntu uzi kwiha Imana cyane. Ibyo yakoraga byose tiyishingikirizaga ku bwenge bwe n'ubuhanga bwiwe, ahubwo yishingikirizaga ku mbaraga z'Imana, kandi yabikora akabibwira Imana akavuga ngo nibi nabyo Mana uzabindibukire. Haleluya. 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 Ndashimira Imana ko si umuntu ngo yibagirwe, ibyo dukora byose zabitwibukira kandi zabiduhembera. Amen. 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 Nehemiya kandi yarazi no gufata umurimo neza mu kuboko kwe, atajarajara nk'uko umuririmbyi yavuze. Akamenya gufata, yarazi imiterere yiwe, ibyo yabaga yahawe mu nshingano yarazi kubitwara neza, akabifata neza. Mbese yarazi guhagarara mu nshingano ze neza. Yego. Bibiliya ikavuga ngo akazihagararamo yuzuye kwizera. Kandi kwizera bituma adatinya ibimuhagurukiye byose, kuko yarazi ko ari kumwe n'Imana ikomeye. Haleluya. Nehemiya kandi ntiyatinyaga n'akaga. Ikindi yari umuntu uri très organisé, wari uzi gushyira ibintu ku murongo. Amen. Akaba umuntu wubaha Imana neza kandi w'inyangamugayo. Ikigeretse kuri ibyo akaba umunyamasengesho. Amen. Ibyo byose byari bikuye mu mpano imwe dushobora kuba twamwitirira. Yari umuyobozi mwiza, un bon dirigeant. Yego. Asante. Yari umuyobozi mwiza. Iki gice twavuze cya 8 kugeza ku gice cya 11 ni igice cy'ububyutse. Bibiliya iravuga ngo umuntu wabigizemo uruhare rukomeye muri iki gice cy'ububyutse, nyuma y'iminsi 52 Nehemiya amaze kubaka inkike, amaze kuzuza inkike no gusana amarembo. Yego. Umugabo witwa umugabo Ezira niwe waje afatanije na Yosuwa. Aba nibo bagize uruhare rukomeye rwo kuzana ububyutse. Yego. Bibiliya iravuga ngo aho twasomye ngo bongera kandi kugarura iminsi mikuru y'ingando.
iyi minsi mikuru y'ingando yari yarabayeho igihe bavuye mu butayu. Kubera iki tuvuga iminsi mikuru y'ingando? Iminsi mikuru y'ingando kwari ukwibuka ko Imana yabahaye amazi mu butayu. Amen. Yeme burya Imana dushaka ko tuzirikana twibuka ibyo Imana yadukoreye. Imana ikorera abantu bazirikana. Byibuze Imana ishaka ko hari icyo wazirikana kimwe yagukoreye. Nono ikagukorera n'ikindi kubera ko n'icyambere wakizirikanye. Amen. Bari bagira iminsi mikuru y'ingando. Iyo bavuga ingando n'utuzu bagiye bubaka ku misozi, bose abisirayeli, abagabo n'abagore, abanyamahanga, abatambyi n'abandi bayobozi batandukanye bajya gushimira Imana ko yabahaye amazi mu butayu. Kandi bajya kwishimira ko amazi yavuye mu rutare bose babibona. Amen. Ni igitangaza, amazi yavuye mu ibuye, ava mu ibuye, ava mu rutare, baranywa bashira inyota. N'ubu rwa rutare ruracyahari, ni Yesu Kristo umwana w'Imana. Amazi aracyarurimo kandi adudubiza. Hanyuma bagiye gushimira Imana kuri iyo minsi mikuru y'ingando, n'icyo gihe bayikoze ntibongeye kuyikora ngo barekonese ngo bashimire Imana ku by'imirimo myiza ikora. Nehemiya rero agarutse amaze kubaka ibyo byose, Ezira yibuka ko ibihe byiza byabo byose bazamukaga umusozi bakongera kandi bagasubizaho iminsi mikuru y'ingando. Yego. Mu bintu byinshi Yosuwa yakoze muri uwo munsi, reka mvuge ibintu bitandatu gusa yakoze. Icya mbere ngo yabibukije amateka yabo yose. Abibutsa ububyutse bwabo, abibutsa uburyo bizeye Imana, abibutsa iby'imbaraga n'ubuntu bw'Imana kuva muri 50 hariya. Reka mvuge abantu bazi amateka yo muri 50 ububyutse bwabaye. Abibutsa ayo mateka, kubaho kwabo no kugendererwa n'Imana. Ndashaka kugira ngo icyatuzanira ububyutse ni ukongera kwibuka kandi amateka yawe, ukibuka ayo Imana yagukuye n'ibyo Imana yagukoreye. Hallelujah. Bamwe muri twebwe bari aha ni batoya, ariko hari n'abandi bakuru turi kumwe hano bazi amateka, bazi iby'imbaraga z'Imana. Yego. Wongere uve muri ubu buzima urimo bw'uyu munsi, usubire mu mateka, usubire mu by'Imana yakoze. Bibiliya iravuga ngo arongera kandi ngo afata igitabo cy'amategeko ngo agisomera ku irembo ry'amazi. Ndetse ngo asoma ayo mategeko ajya gusomwa na Ezira afatanije n'umutanzi witwa Yosuwa. Ndashimira Imana ko aba bagabo bari bafitanye imikoranire myiza. Yego. Haba Nehemiya, haba Ezira, haba Yosuwa, haba n'abahanuzi, abo bose bagiranaga relationship. Reka ngubwire ngo niba nta mikoranire myiza n'imibanire myiza waba ufitanye n'abandi, tushobora kugira ububyutse muri wowe. Bikabuka. Amen. Ububyutse bwawe buzazanwa n'imibanire myiza ufitanye n'abandi bantu. Kubana neza kwawe n'abandi, gufatanya neza kwawe n'abandi, bizaguhesha kugira impinduka, reforme y'ububyutse. Hari umugabo umwe umupastori nzi batumvikanye na mugenzi we, kandi ari umupastori. Hanyuma abandi bajya kubafasha ngo babunge, wenda babahuze baba umuntu umwe. Uwo mugenzi we umwe aravuga bati njyewe sinshaka guhura na runaka, ati kandi niba azaja mu ijuru azaje mu ijuru ry'iburasirazuba, nanjye nzaba mu ijuru ry'iburengerazuba. None munyumvire, abo bantu bose ngo bahagurukanye umurimo w'Imana. Ubu usanga za konfuri ziri hagati y'abantu, ariko ntizatinye no kugenda ngo zigere hagati y'abantu b'abayobozi b'abandi. Yego. Nehemiya, Bibiliya iravuga ngo we bagiranaga imibanire myiza we na Ezira, bakagirana imibanire myiza na Yosuwa,
bakagiranira imibanire myiza n'abandi bagaragu b'Imana bose bari bafatanije umurimo, kandi bose bakuzuzanya, umuntu wese agakora umurimo umwe, undi nawe akaza akamwuzuza. yego nta gupinganaga kwabagaho, habagaho kwemerana. iyo ni imwe mu nzira izana ububyutse, iyo twemerana twese, hanyuma twese kandi tukaba umwe, tukuzuzanya muri uyu murimo. yego ikindi Bibiliya ikavuga ngo aya mategeko yasomewe abagabo n'abagore n'abantu bose bajijutse, kuva mu gitondo kugeza ku manywa y'ihanga. baranezerwa cyane maze gusomerwa ayo mategeko, bumva ngo amategeko n'amateka nyuma y'imyaka 70 bari baragiye mu bunyage. Yosuwa ahagarara ku ruhimbi, yego ahagararana n'abandi bagenzi be iburyo n'ibumoso. Sinshatse kuvuga amazina yabo, ni Matatiya na Shema na Anaya na Uriya na Hirukiya na Maseya n'abandi bose. Bibiliya bavuga ngo bakorana umurimo w'Imana neza. Yosuwa ahagaze ku ruhimbi, maze ngo barambura amaboko bashima Imana, barapfukama basenga Imana. Yo, haleluya haleluya, amena amena amena. ibi byose bongera kandi gusubira ahera. abantu bose ngo bakikiriza bakavuga ngo amen amen. haleluya haleluya. batega amaboko, bubika imitwe yabo, baramya Imana, ngo bubutse amaso yabo baravuga ngo ntaba ari twebwe, izina ry'Uwiteka ryo rishirwa hejuru. amena. reka mbabwire, nukora umurimo ujye ukora uvuga ngo si jyewe, ntaba ari jyewe, izina ry'Uwiteka ryo rishirwa hejuru. Bibiliya iravuga ngo abantu bose bararira, batega amaboko bararira. Imana ngo inezezwa n'ayo marira, kuko bagiye gushaka ibihe byiza. iki gice kijya kigaragaza ko habaye ububyutse budasanzwe, ngo bashima Imana, bahabwa gushima Uwiteka. baravuga ngo turashimira Uwiteka, kuko Uwiteka arizo ndege twiratana, nizo mbaraga zacu. icyakurikiyeho murumva ko ndimo ndashaka isomo rimwe, ni ukwibukanya amateka by'ububyutse. irindi somo ni imikoranire myiza. isomo rindi rya gatatu ni ukujya mu nzu y'Imana tukayishimira cyane, tukibuka ibihe byacu bya kera. isomo rya kane, Bibiliya iravuga ngo habaho umunsi wo kwezwa no kwihana ibyaha. ntibishoboka ko ububyutse bushobora kuza hatabayeho kwihana ibyaha. yego kwihana ibyaha ni imwe mu nzira izanira umuntu ububyutse. Petero amaze kubatiza biriya 3,000 yaravuze ngo baramubaje base dukora iki, aravuga ngo nuko mwihane muhindukire, ngo kugira ngo iminsi yo guhemburwa kwanyu ibone ukwiza ituruka ku Mwami Imana. Haleluya amena. iminsi myiza no guhembuka ni ukwihana no guhindukira. yego ubwo nibwo rufunguzo ruza ruzana iminsi myiza. hanyuma ikindi cyakozwe, irindi somo rya gatanu, ni uko Bibiliya iravuga ngo bagira iminsi mikuru y'ingando, ari nayo twasoma. iyi minsi mikuru y'ingando ni iminsi 8. bajya kuzana muri iyo minsi mikuru y'ingando. Bibiliya iravuga ngo bajyaga kuvoma amazi, bakajya kuyavoma i Silowamu, bakaza bakayamena muri izo hema zabo mu ngando baciye. niyo minsi bahita mu minsi mikuru y'ingando, bakibuka iby'Imana yabakoreye n'amazi bahawe banywereye mu butayu. ariko Bibiliya iravuga ngo kuri uwo munsi uheruka irindi minsi mikuru y'ingando nibwo Yesu yaje. ubwo igihe Nehemiya yabikoraga, ariko hari umunsi mukuru w'ingando uzazanwa na Kristo umwana w'Imana. Nehemiya muri ya minsi mikuru y'ingando barayikora. habayeho ikintu cyo gukorana amasezerano.
abatambyi, abalewi n'abanyamasengesho, abakumirizi n'abaririmbyi bose ngo bagirana isezerano n'Imana, baravuga ngo tugiranye amasezerano nawe, nta kintu kizongera kandi kudukura muri uyu muhamagaro waduhamagaye. Haleluya. Amen. Amen. Imana idashaka ko tugirana n'aya masezerano, iradushakaho kontara, iradushakaho ko dukorana amasezerano. Ndabyibuka iyo nigisha isomo rya geography biblique, hari ahantu muri Israel hitwa Masada. Sinagerayo, masenga Imana izamfashe nzagerayo. Masada, umwana wese w'umunyisirayeli w'imyaka 18 azajyayo, bazamuka i Masada bakajya kuhamara training, bakahagira igihe cya training ya gisirikare. Basoza training i Masada bagafata ibendera bakarahira, bakavuga ngo Israel we tituzongera kandi kugutera umugongo. Wow. Amen. Ndagira ngo tujye dukorana Imana n'amasezerano, dukorana n'amasezerano turi i Masada, tuvuga ko tutazongera kandi kwitera umugongo kundi. Iyo determination yabaye ku munsi mukuru w'ingando, bakoranye amasezerano n'Uwiteka. Mu byaranze ayo masezerano bavuze ko batazongera kandi ngo kurenganya Imana 1/10. Baravuga bati ntituzongera kukurenganya ngo tureke gutanga 1/10. Imana idufashe, iyo umuntu afite ububyutse akorana n'aya masezerano, akavuga ko atazongera kandi kuriganya Imana ngo areke gutanga 1/10. Muri iki gitondo twongere kandi dukorana amasezerano n'Uwiteka ko tuzayikiranukira, tutazarenganya 1/10. Ibyo babivugiye muri iriya minsi mikuru y'ingando. Amen. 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 Asante. Kandi baravuga ngo ikintu cyose kizasubizwa mu mwanya wacu. Ndetse ngo n'abalewi basubira mu nshingano zabo. Muri iyo minsi mikuru murabizi ko Nehemiya yari yarubatse, ariko hanyuma ngo ibintu byose abishyira ku murongo. Ni igitangaza, umuntu witwa Eliyashibu ngo aragenda yongera kuzana Tobiya amushyira mu nzu y'ububiko. Nimwibuke namwe Tobiya wa mwazi wa kera. Ariko Eliyashibu arakiranirwa, aramuzana mu nzu y'Uwiteka. Bibiliya iravuga ngo uwo munsi mukuru w'ingando ubaye, bajya gushakisha mu nzu y'Uwiteka basanga mu Tobiya aricaye, bamuvanamo. Imana iduhe umugisha, twongere kandi duharanire ububyutse nk'uko Nehemiya yabuharaniye, bombi na Ezra na Yosuwa. Ariko inzira yo kubuharanira ni ukubana neza twese, tukarana imibanire myiza n'abo turi kumwe, ndetse n'abo tuyobora, n'abo dusengana, n'abo tubana, n'abo tuvukana. Niba hari n'akandi kantu mwumva kaba karaguteranije na mwene so cyangwa se uwo muvindimwe, ugakureho. Ibyo niyo nzira y'ububyutse. Uko niko kugira amavugurura, wivugurure, ubane n'abantu bose amahoro. Yego. Ikindi kandi wibuke imbaraga y'Imana n'amateka y'Imana, hanyuma ukorana amasezerano n'Uwiteka kutazongera kandi kuriganya 1/10. Izo ni imwe mu nzira zabaye ku minsi mikuru y'ingando. Bibiliya iravuga ngo Yesu ahagaze kuri uwo munsi mukuru w'ingando aravuga ngo umuntu wese ufite inyota azahondi, unizera imigezi y'amazi zatemba iva mu nda ye, kuko ibyanditswe byera bivuga. Imana iduhe umugisha, twongere kandi twivugurure. Muri iki gice cya 2:8 kugeza kuri 11 ni igice cyo kwivugurura. Imana iduhishurire uburyo bwo kwivugurura, kandi Imana iduhishurire uburyo bwo kubana n'abandi bantu bose amahoro. Imana itugirire neza tumenye amateka, Imana itugirire neza tumenye no kwihana ibyaha. Imana itugirire neza dusezerane n'Imana kutazongera kandi kwihemukira. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante.